Iminota irenga 3 yo kuba uyiganiriye Ntabwo neza. nyirenza. Mu cyumweru gishize twabaganirije ibiganiro byabaye nyuma y'uko Denis Omedi na Kiwanuka bari bamaze gusinyira ikipe ya APR Football Club. Aba ni abakinnyi baguzwe b'abahanga cyane baturutse muri Uganda, bakaba ari abawinger. Kugira ngo bazabone umwanya wo gukina, mu cyumweru gishize twababwiye ko APR yakoze approche iri professionnel yo kuganiriza abakinnyi babo bari baraguze batabahaye umusaruro. Baganirije uwo bita Johnson Nobodo, baganiriza n'uwo bita Odwin Odibo. Odibo. Odibo baramwegereye, baramubwira ngo mu masezerano bafitanye n'ikipe ya APR Football Club, emera tuguhe imishahara y'amezi 6 nk'imerekeza, usese amasezerano, tukwemere nawe ujye kwishakira andi makipe aho uzabona umwanya uhagije wo gukina. Begera uwo bita Johnson Nobodo, nawe bamuganiriza muri ubwo buryo, baravuga bati aba ni abawinger babiri twari twaraguze, duha amasezerano y'igihe kirekire, bakiri bato, bitwaraga neza muri Nigeria, none reka tubaganirize bagende. Uwo bita Johnson Nobodo yaravuze ati munyishyura amafaranga yose ari muri contract isigaye, aba ari bwo nemera ko gutandukana namwe. Johnson Chidiebele Nobodo. Nobodo. Kuwufunga biragoye Winga cyane. macacari. Eba. Umugisha Umurundi rwose. APR iravuga ati Mu Misiri bamuteretsemo Uyu kuri nguyu. Piramide asimbuye, wikubise ku Avugije Murundi. ku Ngira ngo ni nabuze nturakoze. Urumva? Nabwiye mugaragu ni uko nyine nta bafana ba Piramide benshi bahari. Basubiye kuri hoteli, ndavuga Ikipe nturakoze rwose. y'ingabo z'igihugu Iyi prime mbujije ya nyamukandagira. yamenye ko Wese uvuga ngo twitahire. Johnson Chidiebere Nobodo, baravuga bati uyu ntabwo ashaka kuganira. Begera uwo bita Odibo. Odibo aravuga ati ngewe amafaranga ndayemeye, amezi 6. Icyo APR yahise ikora, yahise yandikira Minisiteri y'Ingabo, PS ya Minisiteri y'Ingabo, mwabaha amafaranga y'amezi 6, Odibo atandukanye na APR. Odibo nawe ntawe azi. Odibo nawe ntawe yari azi. Komoso ye. Yarekuye amafaranga. Ntabwo ari we. Niwe. Wowe uravuga Fande Nyango Sendege. Niwe urimo kuvuga. Yarekuye amafaranga. Odibo buriya bamuhaye amezi 6, aragenda. Godwin Ibyo Odibo. byatangajwe ku mugaragaro, mwabibonye. Nobodo ntabwo Ariko mbere ya Nwobodo, banza unatanga ubutumwa bwa afande. Sobanura, yavuze ati afande Deo Rusanganwa yavuze ati "May your new journey be as incredible as" Amagare n'ibindi byinshi bitandukanye. Kina kenshi bikongerera amahirwe yo gutsinda. Nimero ihamagara abatsinze ni 0795305135. Ku bindi bisobanuro hamagara 6037. Ikubire Loto, umutingito w'ibihembo. Amategeko n'amabwiriza birakurikizwa. Gutinda bucya ngo Urubuga rw'imikino turi ku musozo warwo, ariko nyarukira kuri www.irembo.gov.rw, niho usabira ibyangombwa byose waba wifuza uri mu Rwanda. Hanyuma amavuta yo Noneho ajya mu myitozo nimugoroba ameze neza cyane. Amakuru namenye ngo umutoza aramukunda cyane, atamufite aba yahangayitse. Kugeza bamaze gutsinda ibitego bitatu, ari umukinnyi ukina mu kibuga hagati kuri gatandatu. Mediateur. Ari mediateur kandi Ya atsinda mashoti ibitego akomeye. By'amashoti akomeye, noneho bya bitego bikenewe akenshi Cyiza na akunda hariya Gatandatu aba agent mwumve, batandukanye gatandatu bamwita defending midfield, aba ari kumwe n'abadefanseri inyuma ipfiri. Ubundi mu Mavubi bambwiye ko hari igihe byageze abatoza bungirije, kubera Torsten Spitzler yakundaga cyane Rubanguka. Rubanguka. Rubanguka Steve. Ewana, ngo bakazajya bisabira Rubanguka, ngo bakamubwira ati ubwire umutoza rwose ko Utameze neza. utameze neza, Casemiro akine, arakurusha pe. Casemiro ibintu rero bimugira umukinnyi udasanzwe, niwe twaganiriye kuri uyu munsi kuko yatsinze muri iyi weekend. Qualité donc zimugira umukinnyi w'umuhanga, ikintu cya mbere cyiza afite, ari very athletic. Ni umusore ubona ufite Ufite imbaraga, imbaraga. ufite gabarit, ufite igihagararo, Ufite ni taille muremure bihagije bya nimero 6, akaba yumutse, afite nyine ukuntu akomeye amaguru kabisa, arakomeye cyane. Noneho akagerageza n'ikindi kintu cyo kuba ari umusore uzi kubuja nyine, ukora amamouvement meza cyane, kubera ibyo bintu byo kuba mu maacademy nka za Heroes, uhura n'abatoza bakakwigisha guhagarara, positioning n'ibindi. Ariko Aba nimero 6 burya baratandukana. Hari nimero 6 uba ukeneye umukinnyi bakinana, baba bari kumwe, bahagararana, bakaba ari nk'aba double midfielders. Midfielders. We akina iyo bita six solo, ni wa muntu ukina 6 wenyine. Nimero 8 nishobora kuvuga ngo munkinire imbere, nibyo Mujye mu imbere mupira yanjye. twita T-shape. Twita T-shape dufatiye kuri ya ta nkuru yo mu cyapa. Ta yo mu cyapa siyo ta nkurura. Urumva uciye kariya karongo kamanuka, we aba ari Wajya nkaho kumuriza. gasoreza. Noneho uriya murongo wo hejuru wo kuri ta utambika, 8 agakinira ku mpera y'uruhande, 10 10 rigakinira ku mpera y'urundi ruhande, bateganye, wari munsi yabo cyangwa hepfo yabo. Ibyo bikina neza cyane. Casemiro agira ikirenge cyiza buriya cya pasi, mwese murabizi, amapasi Azi guterura y'ama transversale umupira. maremare, Cyane kabisa. uburyo azi kuroba imipira n'udupasi tugufi tugufi uburyo adukina. Donc ni umumediyateri uri moderne, ku buryo muri Tunisia ntabwo azahatinda, ni umusore ubona Akomeze uzakina yitware ku rwego neza. rwo Ikipe hejuru cyane. ya Stade Tunisien yatsindaga ikipe bita Zarzis. Banganyije kimwe Ya kuri kipe kimwe. y'Uburayi yamushakaga ni iyi? Zarzis niwe Zarzis. ni ikipe navuga ngo idakomeye bikabije cyane, ariko ikipe ye ifite izina, Stade Tunisien. Stade Tunisien ni Nje nziza. uko mbibona, Casemiro akomeje kwitwara neza n'Amavubi akabimufashamo, ashobora kuzabona ikipe ikomeye. Uwo Casemiro Gusa naje kumenya ko afite ama offre. Hari offre afite muri South Africa ngo nziza cyane, hari iyo mu Misiri, bamaze kumubona mu gihugu cya Misiri, ariko hari n'iyo Burayi mu gihugu cy'Ububirigi. Ibyo bihugu Bubiligi. bitatu, mu Bubirigi, Afurika. Umukeneye n'Abanyarwanda baramukeneye kandi baramukunda. Hanyuma rero tujye muri Rayon Sport, nyamuneka tujye muri Rayon Sport mu minota ifatika rwose, tuganiriza abareyo.